Amazina y'amavuko ni Itayiwacu Bruce, ni umuhanzi nyarwanda ukomeye mu njyana za R&B, Afropop ndetse na Afrobeat. Yamenyekanye cyane kubera impano ye yo kuririmba no guhanga indirimbo zifite amateka n'inkuru zikoze ku mitima ya benshi mu Rwanda no hanze yarwo. Muri iki kiganiro kidasanzwe turabagezaho ubuzima bwe, aho yavukiye, uko yatangiye umuziki n'urugendo rwe rugana ku ntsinzi. Ariko mbere yo gukomeza, ntukibagirwe gukora subscribe kuri uyu mubiri wacu wa YouTube Menya Nibi TV kugira ngo nazajya hasohoka ibiganiro byacu ujye ubibona mu ba mbere. Dukurikire kandi ku mbuga nkoranyambaga zose Menya Nibi TV. Reka twinjire rero mu buzima bwa Itayiwacu Bruce, aho mukunze kwita Bruce Melody, naho njyewe Deo Byiringiro. Itayiwacu Bruce yavutse tariki ya 3 Werurwe mu 1992. Avukira mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali mu Rwanda. Avuka mu muryango w'abana 4 kandi n'uwa kabiri mu muryango. Yari afite papa we na mama we. Papa akaba yaritwaga Nibihangana Gervais, akajyana na mama we bita Muteteri Verene, ariko mama we Muteteri akaba yaritabye Imana muri 2013. Imana ikomeze imuheruko ridashira. Bruce akaba yarize amashuri abanza kuri Camp Kanombe Primary School, hanyuma akomereza amashuri yisumbuye muri Rwamagana Islamic Secondary School. Urugendo rwo gutangira umuziki Bruce yatangiye akiri umwana mu rusengero aho yajyaga aririmbira muri korali ya Kiliziya mu gace ka Kanombe. Ibi byamufashije kumenya amajwi no gukunda umuziki kuva mu bwana bwe. 2011 yinjira mu muziki w'umwuga, akaba yarashyize hanze indirimbo ye ya mbere yise Tubivemo, ikaba yarasohotse 2013 kuri album yitwa Ndumiwe. Ubu 2014 nta gutinda abataye hanze album ye ya kabiri yitwa Ntundize. Bruce Melody yamenyekanye cyane mu Rwanda no mu karere kubera indirimbo ze zakunzwe cyane n'izivugwa ku rukundo, ubuzima n'ibyumviro by'urubyiruko. Mu 2018 yatsindiye umugabane wa mbere mu irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar, ibyo bakundaga kwita mu mpine PGGSS, aribwo bwamuzamuriye cyane umuziki we. Bruce Melody arakunzwe mu Rwanda no mu bihugu byo mu burasirazuba bwa Afurika. Yakoranye n'abahanzi bazwi mu karere barimo Shiba Karungi wo muri Uganda, Khaligraph Jones wo muri Kenya, Jay-Z na Queen Cha n'umuhanzi Diamond wo muri Tanzania baherutse gukorana indirimbo yitwa Pom Pom yakubise cyane muri East Africa ndetse n'abandi. Yabaye kandi umuhanzi wa mbere mu Rwanda wasohotse muri Coco Studio Africa, aho yakoranye n'abahanzi bo muri Afurika binyuze mu mashusho n'ibitaramo. Ibyagezweho noneho ni imishinga njyewe ntavuga ngo ndondore kuko byahise abona inzozi ze zitangiye kuba impamo. Bruce Melody si umushabitsi gusa, akaba afite ibikorwa by'ubucuruzi n'ubushabitsi, aho yashinze chaîne y'Isibo mu 2020, akaba ari nawe washinze Igitangaza Music Lab, yagizwe umukorera umwe w'ibigo bikomeye mu Rwanda, Ambassadeur wa BK Arena ndetse na Primus. Bruce Melody tuvugana akaba yarubatse urugo abana n'umudamu we Catherine Muhoza ndetse n'abana babo bibarutse 2 b'abakobwa. Urugero rwa Bruce Melody ni urugero rw'uko impano, umuhate ndetse no kwiyemeza bishobora kugera ku nzozi nini. Bruce Melody akavuga ko umuziki ari uburyo bwo gutanga ibyiyumvo, umunezero n'icyizere ku bantu benshi. Akaba ari urugero rwiza ku rubyiruko rukeneye gukora ibihangano byabo. Bruce Melody ni urugero rw'uko impano, kwihangana no gukomeza kwizera inzozi zawe bishobora kukugeza kure cyane. Kuva i Kanombe mu Kicukiro kugeza ku rubyiruko mpuzamahanga,
urugero rwe rwerekana ko nta kidashoboka ku muntu wese ufite intego. Niba wishimiye ibyegeranyo tuba tukugezaho, kanda subscribe kuri Menya TV, kanda like niba wishimiye inkuru, andika comment utubwire uko ubibona urugendo rwa Bruce Melody. Niba wumva ko hari icyo twazakoraho ubutaha, igishyire muri comment tuzakigukoreraho, kandi dukurikiye ku mbuga nkoranyambaga zose arizo Instagram, Facebook, TikTok, X, hose ni Menya TV. Murakoze cyane kubana natwe, turacyabagezaho inkuru z'abahanzi n'ibyamamare mu buryo bw'umwimerere kandi bwimbitse. Menya TV, inkuru z'ukuri zizewe kandi zisesenguye, naho njyewe uzibagezaho Dj Deo Byiringiro.